Mubanze murebe iyo videwo. Najyaga niririra ngo nabuze umugabo, nabuze unyanu yuuu. Ibaze iyo nza kwanurwa na ya mano, twagera mu buriri nkasanga afite akarundi gushukangana kuriya. Ariko hari ntashonje. None afite akabuno hariya k'umukara, wagira ngo mama we niko yifashisha acuragura. Yega ya mpano wese, burya umenya yambara ikariso, kariya kantu ntabwo yatinyuka kugashyira muri bogisi. Yega yewe, n'aba bakobwa ahubwo wagira ngo bataye imitwe. Reba icyotara bari kunywera sha, abagabo barabuze. Ibaze niba umugabo twisanga ameze nka ya mano, wagira ngo uruse ya mano, ugasanga ameze nka wagira ngo. Nyiragahitira wowe ugahita mu mwobo w'inzoka we, ngo wabuze umugabo ukwanura, wowe ukanurwa n'inkuba we. Wacyumvisha ngo yewe we, ngo nabuze unyanura, niko gahita aho utaha we. Buriya ubona ya mpano, iyo wirebye ubona muri kuri level imwe. Can it happen? Ngo wabuze kwanura, ubundi se ubona n'ibigambo uvuga ari nde musore wajya kukwiyahuraho, ko uri icyicanyi, uri ikishi? Ngo yu ngibaze njye guhura ngo na ya mano, ngo twagera mu buriri ngo ngasanga ari akarundu gusa, ntabe nawe aragafite. Ubwo se wowe ufite ikingana gute? Weho se ko wabuze ukwanura, uzi ko yakwiteza we? Umva weho, uzajya uvuga ibintu wabanje gutekereza. Wavuze ngo afite ngo akabuno ngo k'umukara, wagira ngo nako ngo nyina ngo agira ate, ngo akoresha ajya gucuragura ajyanye na nyoko, ajya gucuragura ajyanye na nyoko. Ubwo wasanga ari na nyoko wabimwigisha cyane, yuko wavuze ko wabuze ukwanura. Niba warabuze ukwanura, ndakubwiza ukuri, niba warabuze ukwanura, niba warabuze ukwanura, uzamenye ko iwanyu baroga. Iyo bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemera? Ngo yambara ikariso, umugurira se wanshinziwe maze buno uko ubwo uzi ko wowe wigurirwa n'ubuhungu, ugira ngo nibe nawe aba yayiguriye. Ha? Ngo ntiyakwambara ngo bogisa, ngo kariya karundo gusho ngo yagashyira ngo mu ikariso. Sha, toka toka wa gikobwa we, niba warabuze umugabo uzajya kuyobera ku bandi. Ibikorwa nka biriya nibyo biba bishaka no gusenya ingo. Vuga ngo wabuze ukwanura koko, nk'umugani wawe nk'uko ubivuga, we kwitwaza ibindi. Have nosiya yimbwira ngo. Ngo abakobwa ngo bataye umutwe, ngo yari ari kumwe n'icyotara. Wowe se kutari cyo? Wowe ntawe, ntabwo uri cyo. Yeee, ngo ni icyotara. Icyo cyotara se wasanze weho uri cyo? Yahise jya uvuga ngo wabuze ukwanura, naho wowe kwiga uvuga ngo yewe urababaje we, nyiragahitira we, uhise iwanyu. Wowe uba uvuga ubugambo bwinshi, ntabwo wowe ubizi man. Wowe uzi umunsi umwe uzabura umugabo, ibyo ngibyo uba wikora. He, wasanga uvuga ngo wabuze umugabo, ngo wabuze ukwanura, ngo uri isugi, kumbe baragusugiye kera. Igihe bafite ubushyuhe se wababwira ngo nibagumaho bakakwemera? Ngo wasanga ngo ubuze umugabo, ngo ugasanga ngo wisanze ngo abagabo ngo barabuze. Wavuze ko ahubwo weho kubera n'ibigambo uvuga barangije kuri gucishamo kera. Ubu uraho urategereje, uzamera nk'umusozi utameraho ishyamba. Urutare.